batwi ijambo ry'Imana akanya ko gusenga muri wanyu mu rugo kandi umwami Imana abishimirwe ko yongeye kuduha amahirwe nk'aya ngaya. Ntabwo byoroshye ko twese tubizi, turi mu gihe bitoroshye kwideplasa, turi mu gihe bitoroshye ko hari ikintu umuntu yakorera hanze, ariko Imana ishimwe ko wowe uri muzima nanjye ndi muzima. Reka dukoreshe ayo mahirwe Imana iduhaye cyangwa se ubwo buntu Imana iduhaye bwo kuba duhumeka kandi tugumye mu rugo, tubukoreshe gusabana n'Imana mu mwanya wo gusenga ndetse no mu mwanya wo gukurikira ijambo ry'Imana. Reka dutangire dusenga kandi Imana iguhe umugisha kwa aka kanya ugahaye agaciro. Data, mu izina rya Yesu tugarutse imbere yawe tugushima muri iki gitondo cyiza, gitondo cy'umugisha, umunsi mwiza waturemeye mwami kugira ngo tunezererwemo. Nongeye kukwinginga muri kano kanya kugira ngo wongere uduhe gusobanukirwa urukundo dukunda mwami, gusobanukirwa imbabazi nyinshi dufitiye, gusobanukirwa ubuntu butagira akagero uhoruswa ku buzima bwacu igitondo n'umugoroba. Ndakwinginze kugira ngo kumenya no gusobanukirwa urukundo rwawe biduhe imbaraga zituma tubasha gutsinda ibibazo n'ibigeragezo bizengurutse iyi si. Urukundo dukunda biduhe imbaraga zo gukomeza kukwizera no kukwiringira. Urukundo dukunda ruduhe imbaraga zo gukora ibyo gukiranuka, imbaraga zo gukunda abadakunditse cyangwa se abatugirira nabi, imbaraga mwami zo gutsinda icyaha, imbaraga zo gutsinda ubwoba, imbaraga zo gutsinda buri kintu cyose mwa Satani yatambika imbere yacu. Ijambo ryawe rimbwira neza ko imigambi ya kuri twebwe ari myiza, ibyo bibwira kutugirira ni amahoro si bibi. Ndetse ijambo ryawe rirambwira ngo kuba gukunda byose byose bijya bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ndakwinginze ngo amaso yanjye amenye ibyiza ugambire ku buzima bwanjye, amaso y'abahungu bawe n'abakobwa bawe tugiye kubana muri uyu mwanya amenye ibyiza ugambire ku buzima bwabo, ibyiza uzakura mu bibaciyemo, ibyiza uzakura mu marira barize, ibyiza uzakura mu gahinda bagize, ibyiza uzakura mu mibabari iyo ari yo yose mwami baba baraciyemo. Reka imitima yacu uyiharire. Nongeye kukwinginga mukunzi mwiza ngo ijwi ryanjye ribasha kugera, uhabyutse imbaraga zo gukiranuka, uhabyutse imbaraga mu bahungu n'abakobwa zo gukora ibyo ushaka. Dore isi yuzuye ibibi, mwa Satani hagurutse mu mbaraga nyinshi kunaniza abakiranutsi, kunaniza abera, ryuzuye mu mitima ya benshi. Ariko iki gitondo wagira abantu kangurira ku bukiranutsi, iki gitondo wagira amaboko y'abera yaratentebutse wakomeza, iki gitondo urumuri rurimo rucumba wakongera ukarwatsa ukarusubiza mu imbaraga, iki gitondo wasanga abahamagaye barimo baca mu bihe bikomeye ugakomeza amaboko yabo, ugakomeza imitima yabo, ukabarinda gucogora, ukabambika imbaraga mwami zigera kuri urya munsi. Iki gitondo mwami tuka amavuta yo kongera mu matabaza yacu kugira ngo atazima, kugira ngo niba umukwe atsinze uzasanga amatabaza yacu acyaka, uzasanga urumuri rugihari, uzasanga umucyo wacu utarigeze uzimwa n'ibihe, uzimwa n'indwara, uzimwa n'ibibazo n'ingorane, ahubwo amatabaza yacu azarushaho kwaka muri iki gihe kigwiriyemo umwijima. Kandi mwami nongeye gusaba imbaraga zawe ku bantu bose bifuza kugukorera bataramenye icyo bagomba gukora wawe hirya no hino mu mago yabo mwami, yewe n'abari bonyine n'abashobewe n'igihe cya none nabo basana ikikugarukire ngahobana natwe, vugana natwe, dukoreho. Reka ijambo ryawe rimanukane imbaraga mwami zo kudushoboza gukora icyo waritumye gukora. Ntibe amagambo atambuka ngo dushyushye amarangamutima byongere bishire dusigare tumeze nk'uko twari tumeze, ahubwo reka sige umutwaro w'igitangaza mu mitima, abantu bahagurukire kukuvugira, abantu bahagurukire kugukorera mu ntege nke zacu mwami. Urakoze, cyubahiro cyose nikigarukire, ni mu izina ry'Umwami Yesu Kristo dusenze, amen. Zawe ni isomo uri bukunde, kuko inshuro nyinshi dutekereza ko Imana ikeneye imbaraga zacu kugira ngo idukoreshe, ariko mu ntege nke zacu imbaraga z'Imana niho zijya zuzurira. Iyo tuvuze ngo mu ntege nke zacu tubyumve neza, ntabwo ari agahande k'ibyaha byacu, ntabwo ari agahande k'ingeso runaka zatunaniye kureka, oya, ni intege nke runaka z'ibintu nifuzaga gukora ariko ntarimo gushobora bitandukanye n'icyaha cyacu. Tuba dukwiye kukihana no gusaba imbaraga z'Imana, cyane cyane ko cyadutandukanya n'Imana. Mwibuke ko Bibiliya ivuga ngo umuntu utejejwe ntazabona umwami Imana. Rero biragatsindwa n'Uwiteka kuba waragerageje kubana n'Imana, kuba ufite urusengero, kuba ukurikije ijambo ry'Imana, ariko kuri uriya munsi tuzahagarara imbere y'intebe y'Imana, kuri uriya munsi abakira no kurabagirana, ariko akwa kubuza kuzabana n'Imana mu ijuru. Nuvuga ngo icyo Satani yitayeho ni ukuza gutera nke zawe. Mu gitabo cya kabiri cyangwa se urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya 13 umurongo wa 4 haravuga ngo dufite intege nke ariko kubw'imbaraga z'Imana tuzabanaho ngo tubakorere. Dufite intege nke ariko kubw'imbaraga z'Imana tuzabanaho kugira ngo tubakorere. Nongeye nibutse ko hari igihe usanganye Bibiliya z'Ikinyarwanda dufite ariko ntacyo bitwaye nk'ahangaha, ni version bakoresha ni NIV bagerageje gushyira mu Kinyarwanda. Nanone muri uru rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya 12 umurongo wa 9 gace ka A
aravuga ngo ndi kumwe nawe ibyo biraguhagije imbaraga zanjye ziboneka neza ahari intege nke. Reka dukomeze dufatanye gusoma amagambo y'Imana ngo Imana ikunda gukoresha abanyantege nke, buri muntu kandi agira intege nke. Mu by'ukuri nawe ubwawe ufite umurundo w'inenge n'ibidatunganye byinshi, haba mu rwego rw'umubiri, amarangamutima, mu bwenge no mu mwuka. Ushobora no kugira ibintu udafiteho ubushobozi bigutera intege nke, nk'ibibazo mu rwego rw'amafaranga cyangwa se rw'imibanire. Kuba Imana ikoresha abantu b'intege nke bizagombye kuba inkuru idutera imbaraga twese. Ibi ngibi byagombye kutubera inkuru idutera imbaraga cyangwa se inkuru idukomeza. Imana rwose ikorana n'abanyantege nke, abantu bose, nanjye uvuga n'abandi b'ibihangange, yaba mu butumwa bwiza, yaba mu ijambo ry'Imana tubona, tukabona rwose nabo gushimwa, tukagira ngo bararana n'Imana, bakirwana nayo. Mbese wabarebera kurukabona biratangaje, ariko bose burya bafite igihande cy'intege nkeya. Mwibuke ko igihande cy'intege nkeya atari igihande cy'ibya, ko ari igihe tubyitiranya. Umuntu avuga ngo umuntege nke zanjye, ariko mu by'ukuri avuga ku ngeso yamunaniye, ubusambanyi bwamunaniye, irari runaka byamunaniye, ntabwo ibyo ngibyo. Ni cya gihande cy'ibyo ntashoboye, numvaga nshaka gukora, Imana ikagikoreramo, igasukamo imbaraga zayo. Intege nke cyangwa se igishakwe, nk'uko Pawulo yazise, ntabwo ari icyaha cyangwa ingeso cyangwa imyifatire mibi ushobora guhindura, nko kurya cyane cyangwa kutihangana. Intege nke nk'imbogamizi waba waravukanye, intege nke zivuga ni nk'imbogamizi waba waravukanye cyangwa udafiteho ubushobozi bwo kugira icyo uhindura. Bishobora kuba imbogamizi zo mu rwego rw'umubiri, bangamirwa n'intege nke tugaragaza mu buzima bwacu. Mu by'ukuri ubundi kunda gushyira imbaraga zayo zikomeye mu bikoresho by'intege nkeya. Iyo turebye mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto 4:7, haravuga ngo turi nk'inzabya z'ibumba babitsemo ubwo butunzi. Imbaraga z'ukuri zituruka ku Mana aho guturuka kuri twe. Twebwe tumeze nk'inzabya z'ibumba. Mwibuke ko ibumba ni ikintu cyoroshye cyane, iyo gikubise hasi kirameneka. Nubwo cyaba ari ikintu gihenze, ariko cyakozwe mu ibumba, iyo kikubise hasi kirameneka. Ubuzima bwacu rero bumeze nk'izi nzabya zoroheje, ariko Imana igashima gusukamo imbaraga zayo zitagira akagero. Nk'inzabya zisanzwe natwe tumeneka ubusa, turimo inenge, kandi ibintu byose bishobora kuduhutaza, ariko Imana izadukoresha nituyemerera gukorera mu ntege nke zacu. Kugira ngo rero ibyo bishoboke, tugomba gukurikiza urugero rwa Pawulo. Wemere intege nke zawe, wemere ko udatunganye, ntukomeze kwirarira werekana ko byose bimeze neza. Ube umunyakuri mu bikwerekeye, aho guhora uhakana cyangwa wisobanura. Ufate igihe urondore intege nke zawe, ushobora kuzandika ukazikorera urutonde wiherereye, aho guhora wirarira cyangwa se wiyemera cyangwa se wisobanura. Ufate igihe witegereze intege nke zawe. Hari ukwatura gukomeye tubona mu Isezerano Rishya, kugaragaza neza icyo tugomba gukora kugira ngo tubeho neza. Kwatura kwa mbere kwakozwe na Petero, aho yabwiye Yesu ati uri Kristo, umwana w'Imana ihoraho. Ukwatura kwa kabiri ni ukwa Pawulo, aho abwira abantu bari babashikiye igihe bari bamaze gukoreshwa ibitangaza, akababwira ngo natwe turi abantu buntu tumeze nkamwe. Niba ushaka ko Imana igukoresha, ugomba kumenya Imana iyo ari yo, kandi ukamenya uwo uri we. Izi ngero ebyiri baduhaye ziri muri Bibiliya zo kwatura gukomeye. Ahantu hambere Pawulo nako Petero yamenye neza ko Kristo ari umwana w'Imana nzima, nuvuga ngo yamenye ko Imana ni Imana. Ahandi hantu Pawulo bamaze gukoreshwa ibitangaza, abantu babashikiye benda kubaramya, aravuga ngo rega natwe turi abantu buntu kimwe namwe. Nuvuga ngo ibi bihamya bibiri iyo tubigumanye mu mitima yacu, bituma tudakangwa n'intege nke zacu, kandi bituma tutanga ko Imana yadukoresha. Uri umuntu buntu kimwe n'abandi bose, nanjye ndi umuntu buntu kimwe n'abandi bose. Umuntu ujya unanirwa, umuntu ujya ushoberwa, umuntu ujya ubura igisubizo ku bintu byinshi, bimwe yabisengeye, ibindi wagerageje n'imbaraga zawe, ariko ukabura ibisubizo. Uvuga ngo turi abantu buntu n'Imana ni Imana. Abakristo benshi cyane, abayobozi, bibagirwa ririya hame rya kabiri, turi abantu buntu gusa. Ni uvuga ngo abakristo benshi cyane cyane b'abayobozi, ni uvuga ngo bageze ku bintu byinshi bitangaje, bitangaza abantu benshi, bagera igihe bakibagirwa ko ari abantu buntu, bakibagirwa ko bakeneye Imana. Imana nibiba ngombwa kukunyuza mu bibazo kugira ngo umenye ibyo ngibyo, Imana ntizashidikanya kubikora kuko igukunda. Ndavuga ngo kugera ku bintu byinshi, gukoreshwa ibintu bihambaye, ahubwo bituma umutima w'umuntu wibagirwa ko ari umuntu, akumva nawe abaye Imana, cyane cyane ko yabaye igisubizo cy'abantu benshi, cyane cyane ko Imana yamukoresheje mu butabazi bw'abantu benshi. Rero kugira ngo Imana itagutakaza, izemera rimwe na rimwe kugucisha mu bibazo utaribonera igisubizo, kugira ngo ikwibutse ko burya nawe uri umuntu ukeneye Imana. Ugire kunyurwa
mu ntege nke zawe. Paulo yaravuze mu Bikorinto ba kabiri 12:10 ngo nzanezerwa cyane kwirata intege nke zanjye ngo imbaraga za Kristo zinkoreremo, kuko nzi ko byose ari ku bwa Kristo, nzishimira intege nke zanjye. Ukibisoma ushobora kumva bitumvikana, twifuza gukira intege nke zacu, ntabwo twifuza kuzinezererwa. Ariko kunyurwa ni ikimenyetso cyo kwizera ubugira neza bw'Imana. Bivuga ngo Mana nzi neza kunkunda kandi uzi neza ibinkwiriye. Kunyurwa nyamara turi mu ntege nke runaka ari ikintu Imana yemeye ko kigoma mu buzima bwacu, bituma ahubwo dushima Imana tuvuga ngo Mana muri za ntege nke zanjye umuntu nkanjye wemeye kunkoresha, umuntu nkanjye udashoboye ibi n'ibi ariko wemeye kunkoresha, bigatuma umutima wacu urushima Imana, ndetse twumva buri gihe dukoreshwa n'Imana kubw'ubuntu bwayo, cyangwa se Imana idushoboza ibintu runaka kubw'urukundo n'ubuntu gusa, atari uko tubimerita, atari uko tubikwiriye. Iyo umutima uhora wibuka ibyo ngibyo, akenshi biturindira mu guca bugufi kuruta ko twumva dushoboye, ndetse ko Imana yari yarakerewe no kuduhamagara, yari yarakerewe no kudukoresha. Ibyo ngibyo bitera umutima wishyira hejuru. Paulo aduha impamvu nyinshi zo kwishimira intege nke twavukanye. Icya mbere zidutera kwishingikiriza ku Mana. Ubwo yavugaga za ntege nke Imana yanze kumukiza, Paulo agira ati nzishimira icyo gishakwe, kuko iyo ufite intege nke nibwo ndushaho kugira imbaraga. Uko ndushaho kugira bike niko ndushaho kumwishingikirizaho. Igihe cyose wumva intege nke Imana ibikwibutsa kuyishingikirizaho. Intege nke zacu zitubuza kwishyira hejuru, zidukomeza mu guca bugufi. Intege nke zacu zitubuza kwishyira hejuru kandi zidukomeza mu guca bugufi. Nanga urugero rugereranyije, iyo tugeze nk'amahirwe tukaba dufite amafaranga ku makonti yacu, cyangwa se dufite amafaranga mu bubiko bwacu, uzareba uburyo duhita twipangira ibintu. Ubwo ndimo ndavuga ku Bakristo bamaze n'iminsi bagendana n'Imana, ariko umuntu akaba yabipanga rwose uko abyumva, amafaranga yakakoresha uko ashaka. Ariko twaba turi mu bihe amafaranga asa nk'ayagabanutse cyangwa se atanahari, tukagira iminsi yo gusenga no kubaza Imana uko twakoresha ubutunzi izaduha. Nuvuga ngo iyo turi mu gihe cy'uburumbuke bw'amafaranga, tuba turi mu gihe cy'imbaraga, kandi rimwe na rimwe twagwa mu mutego wo kubikoresha uko dushaka. Ariko icyo Imana iba yifuza ni iki? Ni igihe ufite cyangwa se udafite, ko wahora wemerera Imana ikagira ijambo ku buryo ugiye gukoresha ubutunzi bwawe. Intege nke zacu zitubuza kwishyira hejuru, zidukomeza mu guca bugufi. Paulo yarabivuze mu Bikorinto ba kabiri 12:7. Turaza no kwasoma muri Bibiliya ijambo ry'Imana uko havuga. Hano havuze ngo kugira ngo ne kwishyira hejuru birenze ibikwiriye, nahawe igishakwe n'ubumuga bwo mu mubiri kugira ngo gihore kinyibutsa intege nke zanjye. Kugira ngo ne kwishyira hejuru birenze ibikwiriye, nahawe igishakwe cy'ubumuga bwo mu mubiri kugira ngo gihore kinyibutsa intege nke zanjye. Reka turebe muri Bibiliya ijambo ry'Imana uko havuga mu Bikorinto ba kabiri 12:7. Haravuga ngo koko kandi kugira ngo ntavaho nirata, bitewe n'uko nahishuriwe ibitangaje gutyo, nashyizwe igisa n'ihwa mu mubiri wanjye kimpanda, kikambera nk'intumwa ya Satani yo kumpoza ku nkoni kugira ngo ne kwikuza. Reka dusubiremo aya magambo. Impamvu nakoresheje Bibiliya ijambo ry'Imana irabivuga mu Kinyarwanda cyoroshye, cyatuma dusobanukirwa kurutaho. Haravuga ngo koko kandi kugira ngo ntavaho nirata, mbitewe n'uko nahishuriwe ibitangaje gutyo, nashyizwe igisa n'ihwa mu mubiri wanjye kimpanda, kikambera nk'intumwa ya Satani yo kumpoza ku nkoni kugira ngo ne kwikuza. Aya magambo cyangwa se iki gishakwe Paulo yarafite ku mubiri we kivuga mu buryo bwinshi, harimo avuga ngo ni indwara idakira, abandi baravuga ngo yarafite ikimeze nk'inyonje. Icyo ari cyo cyose cyo tubona, turabona ko cyari ikintu kimuteza intege nkeya mu mubiri, kandi yarafite imbaraga z'Imana zo kuba yakiza abandi bantu, yarafite imbaraga z'Imana zo kuvugana n'Imana no gukoreshwa n'Imana ibintu bihambaye. Ariko Imana ngo irekera iki gishakwe mu buzima bwe kugira ngo ye kwishyira hejuru, bitewe n'uko yakoreshejwe n'Imana na ibintu bihambaye. Kenshi Imana ishyira intege nke zikomeye ahari imbaraga nyinshi kugira ngo itubuze kwishyira hejuru. Imbogamizi iri mu mubiri ishobora kutubera umushorera wo kutubuza kwihuta no kwiruka mbere y'uko Imana itubwira. Iyo twashoboye ahubwo tuba tujya tugenda mbere y'uko imigambi Imana yari idufitiye isohozwa, mbere y'uko igihe cy'Imana kigera. Imana yari izakoresha ibintu byinshi, izakoresha situasiyo, izakoresha ingorane mu buzima bwawe, izakoresha yewe n'ibizababaza ubuzima bwawe kugira ngo wige kugendera ku ntambwe z'Imana. Ibi bintu ntabwo byoroshye kubyumva, ariko kandi abamaze iminsi bagendana n'Imana ibyo bintu mubizi. Hari igihe tuba dufite umuriro mwinshi n'ingamba nyinshi, twumva twakwirukanka tugakora ibintu runaka twiyumvamo bitari na bibi, twashyizwemo n'Imana, ariko Imana ikagabanya umuvuduko wacu ikawujyana ku gihe cyawo, tutarangaye, tutaretse gusenga, ariko akoresha ibintu runaka byatuma dukomeza kuyishingikirizaho. Reka turebe urugero ahangaha
turaza kurubona mu bacamanza ibice birindwi haravuga ngo igihe Gideyoni yatoranyaga ingabo 32,000 zo kurwanya abamidiyani Imana yarazigabanyije isigaza abantu 300 bivuga ko bagiye ku rugamba umuntu umwe abarirwa abanzi 450 kuko ingabo bari bagiye guhangana zari 135,000 wabiboneraga kure yari kuvuga ngo nta kindi kizavamo uretse akaga ariko Imana yo yari yabikoze kugira ngo Isiraheli imenye ko ari imbaraga z'Imana atari ubushobozi bwabo bwite bwabakijije iyi nkuru muze kuyisoma muri iki gice cy'abacamanza cy'akarindwi Gideyoni yari agiye kurwana n'ingabo nyinshi z'abamidiyani none abantu bari kumwe nawe Imana yababwiye ngo bakabije kuba benshi nimuza gutsinda nkoresheje umubare mwinshi muraza kwirarira ko ari imbaraga zanyu ibyo bintu n'uyu munsi Imana iracyabikora mu buzima bwacu iyo dusoma muri Bibiliya tubona handi hantu none Imana yari yarabujije Dawidi kubara ingabo za Isiraheli icyatumaga imubuza kuzibara si ikindi si ukugira ngo amenye umubare none yishingikiriza avuga ngo imbaraga zacu zishingiye ku mubare w'ingabo dufite oya Imana yifuza ko bahora bishingikirije ku maboko y'Imana no rwanirirwa n'Imana. Reka dusome gatoya mu bacamanza igice cy'akarindwi ku murongo waho wa kabiri. Bacamanza karindwi umurongo waho wa kabiri. Aravuga ngo nuko Uwiteka abwira Gideyoni ati abantu muri kumwe bakabije kuba benshi nicyo gituma ntemera gutanga abamidiyani mu maboko yanyu kugira ngo abisiraheli batanyirariraho bata amaboko yacu niyo yadukijije nuko Uwiteka abwira Gideyoni ati abantu muri kumwe bakabije kuba benshi nicyo gituma ntemera gutanga abamidiyani mu maboko yanyu kugira ngo abisiraheli batanyirariraho bata amaboko yacu niyo yadukijije umuntu yakwibaza ngo se Imana yanga ko abantu bagira ingabo nyinshi ese Imana yanga ko abantu bagira ibibarengera byinshi oya ariko Imana ni umubyeyi kandi izi umutima wawe kuruta uko wowe wize izi umutima wanjye kuruta uko niyize iki Imana yashakaga ni iki yifuza kugumana ishimwe mu mitima y'ubu bwoko bwayo yababwiye amagambo atangaje avuga ngo banyiraho nuvuga ngo umutima w'umuntu woroshye kwirarira niyo mpamvu rimwe na rimwe ducisha mu bihe bitandukanye n'ibyo twari dushoboye bitandukanye n'iby'imbaraga zacu twabonaga zahita zidukorera ako kanya kugira ngo nyine umutima wacu utirarira ku Mana uzakomeze kwishingikiriza ku Mana intege nke zacu zidutera kugirana ubusabane n'abandi bizera nduvuga ngo intege nke zanjye zizantera kugirana ubusabane n'abandi bizera kubera ko mbakeneye aho imbaraga zizana umutima wo kubanya mwigendaho hari umuntu yibwira ngo ngiyewe ndihagije nta muntu n'umwe nkeneye intege nke zacu zo zitwereka uburyo dukeneranye no kuvuga ngo Imana yemera ko tugumana intege nke runaka kugira ngo dukenere abandi bantu uramutse wishoboreye byose ndamutse nishoboreye byose nta busabane nagirana n'abantu benshi naba numva rwose nihagije iyo tubivuga nk'amagambo hari umuntu avuga ngo ya nakomeza nk'abakenera nakomeza nk'abafasha ndetse nakorera n'Imana neza ariko nongere nkwibutse ko Imana z'umutima wawe ikamenya umutima wanjye kuruta uko njyewe nkuzi kuruta ibindi byose intege nke zacu zongera ubushobozi bwo kugirira abandi impuhwe no kubakorera bituma tugira impuhwe no kwihanganira intege nke z'abandi nuvuga ngo iyo nibutse ko mfite intege nkeya iyo nibutse ko hari ibijya binanira iyo nibutse ko njya nica gahunda ko hari ibyo ntajya nkora neza bintera kuba nakwihanganira abandi bantu bishe gahunda cyangwa batakoze ibyiza mu buzima bwanjye iyi rero intege nke zacu zituma tugirira abandi bantu impuhwe tukabasha kwihanganira intege nke zabo Imana ishaka ko ugira umurimo wa Kristo igihe ukiri hano ku isi bivuga ngo abandi bantu bazabona nera gukira mu bikomere byawe ubutumwa bwawe bw'imbaraga ku buzima n'umurimo wawe uzagira imbaraga mu guhindura abandi nibizava mu masomo wigiye mu byakubabaje cyane bizabindi byagukojeje isoni byabindi bikigutera ikimwaro bizabindi wumva ushidikanya kubwira abandi nibyo Imana ikoresha cyane ngo ikize abandi icyama tuvuga amagambo umwuka w'Imana akaba ku buzima bwawe akagira byinshi ahindura muri wowe kugira ngo icyo gice cy'ibyagukojeje isoni icyo gice cy'ibyo wumva wakabaye uhisha abandi bantu ntibanabimbenge uko ubanye n'Imana cyangwa uko ubuzima bwawe bw'intege nkeya buri Imana ikacyuzamo imbaraga kugira ngo nawe uzabikoreshe kugira ngo ukize abazabahagaze mu gihe cy'intege nkeya nk'icyo nawe wigeze guhagararamo umukozi w'Imana witwa Hudson Taylor yaranditse ngo ibihanganye by'Imana byose byari abantu b'intege nke intege nke za Mose zari uburakari bwe bwamuteye kwica umunyegiputa bumutera gukubita urutare kandi Imana yari yamubwiye kurubwira gusa intege nke ze zari umujinya cyangwa se zari uburakari bwamuteye kwica umunyegiputa cyagiye asanze arwana n'Uwisiraheli bumutera gukubita urutare igihe Imana yari yamubwiye kurubwira gusa bumutera kumena amabuye yari yanditseho amategeko 10 muri buka manutse ku musozi agasanga we yasize hasi barimo barabyikinyirwa Imana umujinya wamuteye kuyamena
bimutera kumena aya mabuye yanditseho amategeko 10 ngo nyamara Imana yaramuhinduye imutangira ubuhamya iyo turebye mu kubara 12:3 haravuga ngo yari umugwaneza urusha abantu bose bo mwisi iyi Imana yinjiye mu ntege nke zacu ibintu birahinduka tegereza uyu munyamahane utarashoboye kwihangana wishe umunyagiputa wamenye amategeko abizi neza ko yakuye ku musozi w'Imana wakubise igitarige bari bamubwiye kukibwira gusa tekeza umunyamahane wari umeze gutya ariko Imana yajya kumutangira ubuhamya ikavuga ngo yari umugwaneza urusha abantu bose bo mwisi iyi Imana yamanutse mu ntege nke zacu ibintu birahinduka intege nke nanone za Gideoni zari ukwisuzugura no kugira gushidikanya kwinshi ariko Imana imuhinduramo umunyambaraga ugira ubutwari mwibuke ko igihe yavuganaga na marayika w'Uwiteka yari yuzuye kwisuzugura yari yuzuye intege nkeya ariko Imana igiye kumuvugisha ngo uwo munyambaraga we kandi ugira n'ubutwari biratangaje uburyo Imana itubona biratangaje uburyo Imana yemera kudukoresha iyo twemeye kwitaba nkuko turi intege nke nanone za Aburahamu zari ubwoba si rimwe gusa ahubwo n'inshuro ebyiri yihakanye umugore we avuga ko ari mushikiwe kugira ngo yirengere ibi bintu biratangaje ku muntu witwa sogokuruza wo kwizera uburyo yabashije kwihakana umugore we akavuga ngo ni mushiki wanjye ndahamya ko benshi babagabo nubwo bari mu ntege nkeya batatinyuka kuvuga aya magambo ariko Imana yamanutse mu ntege nkeya za Aburahamu irazihindura imwita se wabizera nyamara iyo turebye ubuzima bwe dusanga nta kwizera yari afite witegereje ubuzima bwe acyuzuye intege nkeya akinanirwa ubuzima bwe bwari bugenzwe n'ubwoba bwari bwuzuye ubwoba butangaje kubeshya kunanirwa gucika intege ariko Imana igeze mu ntege nkeya ze izuzamo imbaraga igiye kumuha izina imwita sekuruza wabizera Petero yari umuntu uhubuka kandi udafata ibyemezo bihamye ariko amaherezo yahindutse urutare muribuka ko Yesu yamubwiye ko kuri we azubaka itorero yari umuntu uhubuka yari umuntu rwose twitegereza intege nkeya zimwe na zimwe tugasanga twebwe tutanazikora ibyo yakoze tugasanga ntitwabikora ububutsi yari afite tugasanga wenda twebwe ntago tubufite ariko izo ntege nke zacu zose y'Imana izimanutsemo izikoresha ibintu bitangaje Dawidi wabaye umusambanyi ndetse agahinda kumwicanyi yahindutse umuntu Imana yavuze ngo uno muntu huye n'umutima w'Imana biratangaje urebye amafuti Dawidi yakoze ibyaha Dawidi yakoze harimo ibikabije harimo ibiteye isoni ariko Imana igeze mu ntege nkeze iramwita ngo ni umuntu ufite umutima uhuye n'Imana ibi bintu byose biratangaje umuntu yarondora ntarangize ndetse igihe cyandengana nko tubona mu Baheburayo 11:32-34 ngo igihe cyandengana mvuze inkuru zo kwizera kwa Baraki Samsoni Yefuta Dawidi Samweli n'abandi bahanuzi bakuwe mu ntege nke bagahabwa imbaraga Imana ifite uburambe mu guhindura intege nke ikazikuramo imbaraga ishaka gufata intege nke zawe ikazihindura Imana ifite uburambe cyangwa ifite inararibonye mu guhindura intege nke z'abantu ikazuzamo imbaraga iyo umuntu ataratangira urugendo rwo gukoreshwa n'Imana ibihambaye ahora yumva adakwiriye agahora yumva adashyitse ariko umuntu yemereye Imana agatera intambwe akitaba gukora iby'Imana imushakaho iyo ari umuntu wibwiza ukuri iyo ari umuntu udafite ubuzima buryarya ahora atangara avuga ati Imana nkanje wanciye iki nkanje wankoresha ute n'intege nke zanjye n'amateka yanjye n'ibyo ntashoboye nkanje wantoranya uti ariko Imana iratangaje ruvuga ngo ifite uburambe ifite inararibonye gufata abantu b'abanyantege nkeya ikabuzuza mu imbaraga zayo ikabakoresha ibintu bihambaye uyu munsi umwuka w'Imana kubeho wemera Imana igukoreshe muri izo ntege nke zawe ubwira abandi intege nke zawe utishira gukorera Imana nyakuri bitangirira mu kwemera kugaragara uko uri uko uzarushaho kujya uhagarara ukiyambura isura itariyo ugasangira n'abandi intege nke zawe niko Imana izarushaho kugukoresha ugafasha abandi Pawulo aduha urugero rwiza rw'uko kugaragara uko uri mu nzandiko ze zose atwereka atishiriye iyo turebye mu Baroma 7:19 aratwereka ibyamunaniye ngo ikinza ashaka gukora si cyo nkora ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora nanone aratwereka amarangamutima ye mu Bikorinto 2:6-11 ngo nababwiye ibindi ku mutima byose yari umuntu nubwo akoreshwaga n'imbaraga z'Imana ariko usuka ibimuri mu mutima byose aratubwira none byamubabaje mu Bikorinto 2:1-8 ngo twagize amakuba kandi twararemerewe cyane kugeza naho twiheba ko tuzapfa intumwa ikomeye yabonye Kristo yakoreshejwe n'Imana ibihambaye ariko ntabwo yatinye kuvuga mu nzandiko ze ko yihebye akageza naho yumva agiye gupfa
nanone ratwereka igihe yagize ubwoba mu bikora intobambere kabiri gatatu ngo ubwo nazaga iwanyu nari mfite intege nke ninya mpinda umushyitsi mwinshi handi yakomeje kuvuga ngo n'amagambo nazanye ntago nari ntyoze kuvuga n'amagambo nazanye ntiyari ubwenge n'ubuhanga n'ibindi nk'ibyo aratinywa kuvuga ko nubwo yahagaze imbere y'ababigisha ariko yari afite intege nkeya kandi ahinda umushyitsi birumvikana ko kugaragara uko ukuri bitinyitse bitera ubwoba kwiyambura ibyo twihisha inyuma tukereka abandi ubuzima bwacu uko buri iyo uhishuriye abandi bikunanira ukabereka amarangamutima yawe ibyakugoye n'ibigutera ubwoba abantu bashobora kukuvaho ariko inyungu irimo iruta ibyo uhomba kugaragara ukuri bikubohora umutima kujya uhagarara bigukiza kujya ahagaragara bigukiza guhangayika bigukuraho ubwoba kandi niyo ntambwe ya mbere yo kubohoka kugaragara ukuri bibuza bitanga amahoro mu mutima kandi bibuza guhangayika ku buryo bwose nta kintu kivuna nko kugira ubuzima bubiri ubuzima umuntu yereka abantu n'ubundi buzima bwe bwo mwibanga ariko kugira ubuzima bumwe bumeze kimwe bitanga amahoro mu mutima bitanga kugubwa neza kandi nabyo data atwifuriza twamaze kubona ko Imana iha ubuntu abicisha bugufi ariko benshi bumva nabi kwicisha bugufi kwicisha bugufi ntabwo ari ukwisuzugura cyangwa kugaya imbaraga zawe ahubwo ni ukwemera udahisha intege nke zawe reka subiremo kano kantu kuko hari igihe abantu bakitiranya kwicisha bugufi ntabwo ari ukwisuzugura cyangwa kugaya imbaraga zawe hari igihe ubwira umuntu ikintu ashoboye kandi yakoze neza aho kuvuga ati urakoze Imana ishimwe kandi biherwe icyubahiro akavuga ngo uyu yanjye we ntabwo ari uko ntabwo ibyo ngibyo ari byo kwicisha bugufi ntabwo ari guhakana igihande cyacu cy'imbaraga kuko kibaho Imana ishobora gukoresha ibintu byiza rwose bishimwa n'abantu ariko kwicisha bugufi ni ukwemera ko hari n'igihande cy'intege nkeya nacyo dufite uko urushaho kuba umunyakuri ku ntege nke zawe niko urushaho kunguka ubuntu bw'Imana kugaragara ukuri bikwambika igikundiro abantu baca bugufi batugiraho rukuruzi nuvuga ngo umuntu utiyemera umuntu utishushanya umuntu ugaragara uko ari bimuhesha igikundiro kandi ngo bizana rukuruzi bituma ashobora kwireherezaho abantu benshi kwihagararaho bituma abantu bakujya kure ariko kugaragara ukuri bikurura abandi kandi kutishira niyo nzira itwinjiza mu busabane bw'umutima iyo niyo mpamvu Imana ishaka gukoresha intege nke zacu aho gukoresha imbaraga zacu gusa iyo abantu babona imbaraga zawe gusa bacika intege bakavuga bati none se we arabishoboye nge biriya sinabyiviramo bakakwitiranya nkaho uri umuntu ushobora byose bigatuma rero batirirwa bo banagerageza ni byiza ko abantu batumenya nkuko turi ariko iyo babonye Imana igukoresha nubwo ufite intege nke bibatera kugira imbaraga bakavuga bati wenda nanjye Imana yashobora kunkoresha imbaraga zacu zitera gushaka kurushanwa intege nke zacu zo zikadutera kujya hamwe nuvuga ngo iyo twakoreye mu gihande cy'imbaraga gusa abantu bagira tendance yo kumva barushanwa n'abandi ariko igihande cy'intege nke zacu bizadutera kujya hamwe no gushakisha imbaraga ku bandi bantu mu buzima bwawe hari aho ugomba kugera ukiyemeza niba ushaka gutangaza abantu cyangwa ushaka kubahindura kubakora imirimo itandukanye imbere y'abantu ugomba guhitamo mu buzima bwawe ese ndifuza kuba umuntu uzatangaza abandi abantu bazahora bareba bakamutangarira gusa cyangwa urifuza kuba umuntu wahindura abandi ndifuza ko ndako ndibwira yuko twese twagombye kuba muri iki gihande cya kabiri abantu bifuza guhindura abandi iyo tubwira abandi ko bashobora guhinduka iyo twifuza ko abantu bahinduka turababwira ngo nanjye igihe kimwe ibingibi sinabishoboraga none uyu munsi ibingibi narabishoboye nanjye mfite intege nkeya runaka ariko ibingibi ubuntu bw'Imana buranshoboza rero ni wowe guhitamo ese urifuza ko umuntu uzatangaza abandi bagahora bagutangarira gusa ariko batabasha kukwegera no guhindurwa nawe cyangwa urifuza ko umuntu wagira umumaro wo guhindura abandi bantu ushobora gutangaza abantu bakurebera kure ariko bisaba kubegera hafi kugira ngo ushobore kubahindura kandi iyo ubegereye babona inenge zawe ariko ntacyo bitwaye icyangombwa cya mbere ku muyobozi si ukuba intungane ni ukuba umuntu w'umwiringirwa nuvuga ngo icyangombwa ku muyobozi si ukuba intungane ahubwo ni ukuba umwiringirwa abantu bagomba gushobora kukwizera kugira ngo bakujye inyuma bemere ubuyobozi bwawe umuntu rero yubaka ate icyizere abantu bamugirira si uko wishushanya n'intungane ahubwo ni igihe wemera kugaragara ukuri wiratse kubw'intege nke zawe Pawulo yaravuze ngo nziratsa ko ndi umunyantege nke nk'uko
nzira tako no munyantege nke nuko imana ari nyembaraga kubona ishobora gukoresha izo ntege nke ikihesha icyubahiro aho guhagarara wemye nk'umuntu uyemera kandi udashobora kunyeganyega njya wibona nk'uwaguzwe ubuntu satani nakwereka intege nke zawe ujye uzimwemerera ariko wuzuze umutima wawe ishimwe ku bwa Yesu kuko we azi intege nke zacu zose numva ngo satani nakwibutsa ko ufite intege nkeya kandi ko utabishoboye uzajye ubimwemerera ariko wongera umwibutsa ubuntu bw'Imana nyine bugushoboza kandi uri umunyantege nkeya no kubwo umwuka wera adufasha mu ntege nke zacu mu Baroma 8:26 agace ka B katubwira neza ko umwuka wera adufasha mu ntege nke zacu ndetse ko adusabira adusengera kuko tutazi uko dukwiriye gusenga hari igihe umuntu ashobora kuba mu bihe by'amasengesho akabana n'abandi bera basenga ndetse akaba umuntu ushobora gusenga iminsi myinshi yiyima ibyo kurya n'ibindi bitandukanye tujya dukora yagera igihe umwanzi akashuka umutima we akumva njyewe ndi umunyamasengesho njyewe ndabishoboye ariko umwuka wera iburya ni ugushoboza bya bindi byose nta kintu cy'umwuka twishoboza ku bwacu cyangwa se nta kintu cy'imbaraga twishoboza ku bwacu byose tubishobozwa n'Imana ni byiza ko warindira umutima wawe muri urwo ruhare ngo burya ndi umuntu kandi ufite intege nkeya ariko Imana niyo yanshoboje iki niki yanshoboje kuvuga ubutumwa bwiza yanshoboje gusenga niyiriza iminsi runaka yanshoboje kuva mu ngeso runaka yanshoboje gukora ikintu iki niki ibyo ngibyo bituma imitima yacu ikomeza guca bugufi hari ubwo Imana ifata imbaraga zacu ikazihinduramo intege nke kugira ngo ishobore kudukoresha birenzeho Yakobo yari umuriganya wamaze igihe kinini cy'ubuzima bwe acura imigambi y'uburiganya ikindi gihe akakimara ahunga ingaruka zabyo ijoro rimwe arimara akirana n'Imana mu rukerera arayibwira ati sinkure ku rutampaye umugisha Imana iramusubiza iti bibe bityo ariko irabanza imufata imfata itako irarikura ibyo rero bitwigisha iki Imana yakoze ku mbaraga za Yakobo imikaya cyangwa miskre yitako iranyeganyega izihindura intege nke kuva uwo munsi Yakobo yatangiye kugenda acumbagira bityo ntabe agishobora kwiruka ibyo byamuteye kwishingikiriza ku mana yabikunda atabikunda niba ushaka ko Imana iguha umugisha ikagukoresha cyane uzabe witeguye kugenda ucumbagira imyaka isigaye yo kubaho kwawe kuko Imana ikoresha abantu b'intege nke gusa ngana ku musozo ahangaha Yakobo yakiranye n'Imana acumbagira ku kibero acumbagira mu bigaragara mu buryo buri fizike ariko abantu bose bakoreshwa n'Imana abantu bose bagendanye n'Imana iminsi hari agace Imana iba yarajegeje mu buzima bwabo impamvu iba yarajegeje ku gace no kugira ngo tutazigera n'umunsi wa rimwe twizera imbaraga zacu akenshi bibera muri bya bihe twita brisoma cyangwa se Imana ivunagura kamere zacu Imana ikemera ibintu twari dusanzwe tuzi gukora mu buryo bwa karemano ibintu twari dushoboye mu mbaraga zacu Imana ikemera tugaca mu minsi bitunaniriramo umuntu akamara igihe ibintu yarashoboye imuntu yarazi gukora neza atakibikora ngo bikunde tuvuge wenda ntanga urugero akaba ari umucuruzi w'umuhanga ushobora gucuruza bigakunda akaba ari umuntu uzi gupanga mu buryo bw'ubwenge kandi agapanga byinshi bigakunda ariko yaba ari mu gihe cyo kwigishwa n'Imana Imana igasa nkaho ubwo bwenge si nkaho yabubitse ahandi hantu asa nkaho yabwambuka noneho iyo minsi yo kunanirwa kandi mu ruhande yarafite mu imbaraga ikamwigisha guhora yishingikirije ku Mana uko rero uyu mukozi w'Imana Yakobo byamugendekeye yamaze imyaka yirwanaho yiba umugisha ariganya kandi bisa nkaho bimuhira koko akabibona agarutse mu kindi gihe cyo kongera kwinjizwa mu masezerano n'Imana Imana ivuna umutsi wo kwita kuri agendana n'Imana acumbagira byabaye ngombwa ruko yishingikiriza ku Mana kuko nta mbaraga z'umubiri yari agifite abantu bose bagendana n'Imana neza abantu bose bakoreshwa n'Imana neza Imana ibifite agace ku buzima bwabo yavunye gahora akabibutsa ko bakeneye Imana ntabwo ari bibi bishobora kutubabaza amaranga mutima bishobora kutubabaza mu mubiri ariko bituma duhora twishingize ku Mana bigatuma duhorana n'Imana kandi tukazarangiza urugendo amahoro Imana iguha umugisha nizeye ko intege nke zawe utari buzirebe wanga gukorera Imana wanga kwemera ko Imana yazishyiramo imbaraga cyangwa se ugakomeza kuzihakana ahubwo zizanira Imana kugira ngo Imana yuzuzemo imbaraga zayo reka tujye ku ngingo zo kuzirikana ingingo yo kuzirikana iravuga ngo Imana inkoresha kurushaho iyo nemeye intege nke zanjye Imana inkoresha kurushaho iyo nemeye intege nke zanjye hari abantu benshi bageze mu gihe cyo gukorera Imana no gukoreshwa n'Imana ariko bahora bareba ku ruhande rw'intege nke bagahora bahakanira Imana umunsi kundi nagira ngo abantu bose bitabye imihamagaro itandukanye bemeye gukoreshwa n'Imana ntagaruka intege nke zari zashize mu buzima bwabo ahubwo baravuze ngo Mana ubwo ubishaka ubwo ariko wabigennye ndemeye hanyuma uzanshoboze umurongo wo gufata mu mutwe nabikora into bakabiri 12:9 agace ka A karavuga ngo ubuntu bwanjye buraguhagije kuko intege nke ziri ariho imbaraga zanjye zuzura
ubuntu bwanjye buraguhagije kuko intege nke zanjye ziri ariho imbaraga za kuko intege nke zacu ziri ariho imbaraga z'Imana zuzura abikorinto bakabiri 12:9 ubuntu bw'Imana ni bwinshi ku buzima bwacu bujya budushoboza ibintu natwe tugasigara dutangaye ukibaza ni njye wakoze urura rugendo ni njye washoboye imyaka yose ni mu gakiza ni njye utarabivuyemo ni njye utaravuye muri uyu murimo n'uburyo ibyandwanyaga byari byinshi ariko ubuntu bw'Imana buraduhaza bukaduherekeza iyo twemereye Imana ikibazo cyo gutekerezaho kiravuga giti ese naba mbuza imbaraga z'Imana gukorera muri njye ngerageza guhisha intege nke zanjye niki nakwerurira abandi kugira ngo ntangire kubafasha ese naba mbuza imbaraga z'Imana gukorera muri njye ngerageza guhisha intege nke zanjye niki nakwerurira abandi kugira ngo ntangire kubafasha Imana iguhe umugisha Imana ikugire neza wemere intege nke zawe Imana isukemo imbaraga zayo ubu umuntu w'umunyakuri umuntu utirarira umuntu utiyemera ahubwo izo intege nke zacu tuzizana Imana kugira ngo Imana izikoreshe mbibutse ko intege nkeya atari rwa ruhande rw'ibyaha cyangwa zangise tugomba guhindura ibyo ngibyo bigomba kubisengera no kubiharanira kugeza igihe bihindutse ntabwo wavuga ngo ruhande rwanjye rw'intege nkeya ngo rw'ubusambanye ngo nzabugumana ngo Imana izankoresha gutyo ngo mpaka oya ibyo ngibyo byazakurimbura kandi bikagutandukanya ni Imana burundu cyangwa se ngo intege nke zanjye ngo ni amagambo menshi no gusebanya oya ibyo ngibyo dukomeza gusaba ubuntu bw'Imana n'umwuka w'Imana kudushoboza ikindi kandi tugatwaza umubiri wacu igitugu nka kwa kundi Paulo yavuze ngo umubiri wakoresha uburetwa kugira ngo ejo haraho atazaba amaze kubwiriza abandi we agasigara atabaye muri ibyo ngibyo yababwirije mbibutse ku gihande cy'intege nkeya ntabwo ari igihande cy'ibya ni igihande cy'intege nkeya nyine zibyo nashoboye Imana iguhe umugisha Imana ikwambike imbaraga reka dufatanye gusenga umwuka w'Imana kubeho kandi akwambike aguteze inyota kugira ngo wemere gukorera Imana mu ntege nke zawe Data mu izina rya Yesu duciye bugufi imbere yawe tugushyira hejuru mwami tuje kukwemerera intege nke zacu ni byinshi bidatunganye mu buzima bwacu ni byinshi twakomeje guhisha ni byinshi dukomeza gukenyereraho ni byinshi bituma dukomeza kuguhakanira twakubwira ngo ntiharagera twakubwira ngo ntiturabibasha yewe umwana satani nawe akatwibutsa ngo ubwo se nawe wagendana n'Imana umeze utyo warabaye muri ibi waraciye muri ibi ni byinshi witeka Imana nyiringabo ibyo byose tubisutse imbere yawe muri kano kanya susa intege nke z'abahungu bawe n'abakobwa bawe bankurikira n'abazankurikira zisutse imbere yawe mwami kugira ngo ubuntu bwawe butubeho maze imbaraga zawe zuzurire muri izo ntege nke zacu udukoreshe nk'uko wabigambiriye udutume nk'uko wabigambiriye kandi mwami ako gahande k'intege nke zacu kazahoreka twibutsa kukwishingikirizaho abo wagiye uvuna mu buryo butandukanye nk'uko wavunye Yakobo itako mwami turasenze ngo twongere ubuntu n'imbaraga tubashe kugenda muri ubwo buryo ariko kandi tugukorere kandi tuzakomeze kukwishingikirizaho ku minsi dufite hano ku isi hari ibihe dutambuka mwami bikatubera ibihe bitwibutsa intege nkeya ko tutashoboye ibihe byo kugira ibyo tubura ibihe byo kugira uburyo tunanirwa byo kubura ubushobozi byo kubura amafaranga byo kubura akazi byo kubura bya bintu byose mundi twa dukeneye mu buzima reka ibyo bihe mwami bihagazemo nanone imitima yabo izirikanwe nawe ntibagutakariza icyizere ntibagukureho amaso ahubwo barushaho kukumenya mwami no kukwizera bamenye neza ko byose ubigenga nguhaye ubuzima bwanjye nguhaye ubuzima bw'abahungu bawe n'abakobwa bawe barimo bakumva kugira ngo dukoreshe uko wowe wagambiriye mwami nanone tukivuga ahangaha ndonge gusaba ubuntu bwawe ku muntu wese waba uri mu Rwanda n'icyaha runaka n'ingeso runaka akaba yifuzaga kubireka bwa buntu bwawe buhindura umunyabyaha agahinduka umukiranutsi bwa buntu bwawe bujya bubashisha abana niwe ndasenze ngo bumusange uyu mwanya ufite inyota yo kureka icyaha runaka ufite inyota yo kuva mu ngeso runaka reka ubuntu bwawe umusangwe ahari ibyari byaramunaniye kubicikaho ingeso yari yaramwizingiyeho icyaha kimwizingiragaho vuba uyu mwanya mwami tugisenga reka imbaraga zawe zimumanukire zimutandukanye n'iyo ngeso zimutandukanye n'icyo cyaha abuhoke mu buryo bwa burundu mu izina rya Yesu reka mwami kandi nukibana n'icyaha kumva ntacyo gitwaye kuko inyungu z'iby'isi zamurutiye kuzabana nawe ndasenze mwuka wera w'Imana shuti nziza usanga umutima we woroshye uganirize umwibutse iby'ubugingo buhoraho umwibutse byo kuzabana n'Imana umwibutse rya jambo rivuga ngo umuntu bizamumara iki gutunga iby'isi byose natakaza ubugingo bwe mwami maze umusange umukize kugira ngo Satani atamwihererana mu buryo bwa burundu urakoze papa twongeye kuvuga ngo icyubahiro cyose nikikugarukire nongeye gushyira u Rwanda n'abanyarwanda bose mu biganza byawe batwikirwe n'amaraso yawe ubuntu bwawe butubeho amahoro abe mu mitima y'abantu bawe mwami barimo bibaza byinshi se tuzasohoka amazu ryawe
igare se bizagenda bite ongera wibutse imitima yabo kugenga ibishye ongera wibutse imitima yabo kugira gisimbura ongera wibutse imitima yabo kutajya ubura ukugira abantu benshi bahangayikijwe nuko bizamera ku buzima bwabo buzasubira kuri zero ku bucuruzi bwabo buzasubira hasi ku imibereho izananirana mwahami ongera wibutse kuri imana igenga ibishye maze imitima yabo itekanire muri wowe urakoze cyubahiro cyose nkigarukire mu izina rya Yesu dusenze amen mani baho umugisha.